Amasezerano nagiranye n'Imana yanjye, naho twahuriye mu buzima, nibyo bimpa ibisubizo ku bibazo byinshi nibaza kuri iyi si ya none. Ibyo bimpa umwimerere w'ubuzima, nibyo nkesha z'imbaraga zo kugutsinda wasiwe. Wasiwe w'imbere ikigirwamana, wasiwe mva imbere naragutahuye, wihishe mu mubisha unshaka jyewe umwana w'Imana. Niyatsi ibyishimo bidutanya n'umukiro, amara niyo ngoro ya Sekibi, niho hihishe ingeso mbi zitubuza ijuru, kandi ari ryo munezero w'abantu. Ijuru ni naryo twahamagariwe, ubugingo waturemye atwifuriza hafi ye. Wasiwe w'imbere ikigirwamana, wasiwe mva imbere naragutahuye, wihishe mu mubisha unshaka jyewe umwana w'Imana. Benshi baba ku isi nta mahoro bifitemo, kuko bibagiwe uwabaremye, nicyo yabatumye muri iyi si idatunganye. N'amahoro twagira tutiyizi, ntabwo twatekana tutumva Umuremyi, ntabwo wagira amahoro udafite Imana. Impamo wasiwe w'imbere ikigirwamana, wasiwe mva imbere naragutahuye, wihishe mu mubisha unshaka jyewe umwana w'Imana.